Satan. Onde turamubongesha. Hallelujah! Vuga mena mwana wangu. Yivuge. Nanjye nayo ndavuga. Vuga ngo vuga mena. No. Yawe. Vuga ngo vuga mena. Hawo tuwayivuga. Yawe. Nanjye nayo ndavuga none. No, nayo ndavuga. Jana jira vira yawe no yijane no. Tabi nakuvuga mena. Amen. Mbega imyotsi Imyotsi uri kubona hano nyokatetse. nindi uri kunywera itabi hano Sikia jama. niba nta tabi muri kunywa rero umwotsi uri guturuka mu mutwe wa muze iyo ni roho iri kwigendera sigaje izuba rimwe cyangwa ni kiriya cyashyizeho ibifime uri guhisha iki sawa dukomeze smile sawa kabisa sawa hanyuma ubwo ngubwo nyakwigendera muzehe n'ikirara cye pembeni mwebwe haza baduteranyirije hano muzehe byarangiye amafoto nayo ngayo itahanye nayo ngayo nta kundi I'm very stupid. I'm very foolish. Ego shanga. Mbo. None se shanga nkubaze. Shanga ndindaya cyangwa ndimbesho. It is very shameful for you to accept that. Umva nyine urwo nkubitanye narwo. Muye n'umugabo uti wandaya. Urata ko naherukaga kwibona muri mirwari. Wewe wandebaga mu buzima busanzwe. Wabonaga ndindaya. But that question is not meant for me. Biransase. Yewe muri Kigali rero ndabona ari danje. Abantu bose bari kumbana mindaya. I'm very stupid. I'm very foolish. Venomate. Inana. Ese waje kukugira abana. Teto. Dore nanjye inana. Dumwana amudumidagadi. Inana. Ese waje kukugira abana. Teto. Inana. Giti abana. Teto. Dore nanjye inana. Dumwana madigidadi. Inana. Ese waje kukugira Mitsutsu! iki gikoma nacyo kiri gushya. Mitsutsu wahene ijambo yasafashe kuraba ibyo bifite Nawe ntabwo ndi kumva neza kuraba bitari nyine indirimbo nazo ndi kumva ngo yitwa Inana. Insekera Mitsutsu ijambo yasafashe ntabwo ubunyumva Ngene kuvuga ati ndi koza ibyombo. Ibyombo ntabwo wabyoza utari kumva. ibyombo bibiri nibyo uri koza ukavuga Ibindi nabirangije kandi ikindi umva agabanya amagambo kanatetse ahangaha. ukunyumva none wose basi God have mercy upon us. One time, when I stand on the one time, when I was somewhere,
ongera yicane yicane iyi ndirimbo yari injyanamo izi nizo bitaga rayivu agira mbigira ziba zitaga rayivu kandi twaririmbira no mu kimini zitirika badutumiraga komeje ko nyikubise ariko mu matwi ganje ko nari ndi kumva uri kuririmba neza we mucoma waramutse ni ku kabari hanyuma ntubizi ko ndi umusilamu urabizi none ziriya nyama mwatugaburira nimugoroba n'iziki God have mercy upon us. ayiwe kiriraho ikindi kirakafata akamoto nakubishije kuvuye mu mazi ikirago cyanjye si ko aricyo bazavamba mu kijanyije nushaka bazaguhambe mu butaka ariko ushaka iki wajya kuri ikirago nakuze ikirago cyane ndetse naraharasa cyangwa uzi ngo nawe ngiye kubaka ubuzima bwawe none urakubakisha ibyo kwagera kwari mpande kuri ikirago none tukukubona ngiye urukwane zitagerageza ngo cyangwa ko utazongera kumbwira nabi ariko rero mayihune ni impamo yama ariko nanjye ntabwo mbaga mbigambiriye babarawe mfashe inkoni humura ishushu pe ihoho akoshe mana napochori chira uyu muntu aduteranye twaje twikundaniye aduteranye umbwira ngo nagukubita umugere mu mutwe ukubiziza nakubaho uhirwa umugore wanje abe muzima yishime uko wabizira ariwe mwaganiraga ariwe mwasohokanye ihorera ihoho chira ku me nagikubise cingo ntabwo ndongera mwari muri aha ariko ibyo ni iby'abana bakiri batoya ubuse dusoma n'utureba bijewe karame uraza mushobora ko utangiye kwiriza gutya arega ntazi bana zidakonya amahembe baruzi ko ndakayero duteranyije burundu zata nta kibazo ure yarazire ngo urarakaye nitiki niki ya wanje reka nkubwire nkuzana wari uzi ko tujaje gusezerana mu murenge nkuzana wari uzi ko uzambara amaherena ku matwi afite imyaka ingahe hari 6 afite ingahe afite 3 ubwo nibeshe urane uzize insyo ni pana wana ari Yesu na perezida bahuriye mu matora mwana hwani toni yego nyine Yesu yatumwe n'Imana ko nundi nawe yadukuye habira tekeza kujya tumara imyaka 30 sha nta sasu rivuza handi ruguhana inkoyoyo ibyo uzarimbaza ndashanje biswa si ahubwo bareka tukamutora burundu ntituzasubireyo tukavirayo rimwe imyaka zose ziziya God have mercy upon us. Ureba sa isha ntabwo narinzi ngo gifungukaga gute oke